you like to do in really life? I like to look for money. That's the only thing I like to do. I like to look for money, to look for new opportunities, so that I can get more money. Watwiyeretse busha ntabwo mbiyereka, ntabwo mbiyereka uyu munsi ni radiyo, ntabwo ari televiziyo. Mama y'akazi, ibikorwa by'ubworozi bigeze hehe? Bimeze neza. Ubu ngubu ngiye kubabwira aka business kagezweho. Mwari muzi ko guhinga imyaka muri iki gihe, like ufite amafaranga ukajya gushaka umurima ukawukodesha ugahinga, wabona amafaranga mu buryo bwihuse. Ako ni akantu gashyashya mbabwiye. Mbese nta mafaranga nta cyabaye, ni ukuri amafaranga ni ikintu cya mbere gikomeye cy'ingenzi. Nariya ndakwemera kabisa, ndi mazina yawe, nkagukunda, mba numva nifuza kukubona, sha ufite bo ba bro bawe beza, he mujye mubareba murumva, ndabafuhira abasaza banjye. Ese kaka video de cat ya postinze beni akongorera twaruduki, bene nyongorera mana yanjye. Aha, subira kunyongorera iki buriya kugira ngo nabyibuka? Ntabwo nabyibuka. Ben is my brother. So kongorera tuba twongorerana all the time. Ikibazo kimwe, ndashaka igishoro. Icyo bavuga video, iyo bavuga video wumva iki? Iyo bavuga video ni amashusho ngahoro udu wanjye wampaye. Wampaye kwa faranga. Hey Shu, as your people considering you as a wife for somebody or a single mom. My people, a wife to somebody, it doesn't put anything on my table. I don't know how they take me. Kubera ko, how can you say ngo a single mom? Hobwo se a single mom is what? Hari kuna abantu bajya batekereza ngo a single mom ntago wapi. Jewe doesn't put anything on my table to talk about it. Eh, Samusuri, my grand frère. Comment ça va, Dagiko? Atagikoma yarabisoje. Which is umwana wo kwifishisha. Who is Oga? Oga is Oga. Yes. Alia wandemeye. Kumwemera. How is Oga? Oga, Oga is my baby, my son. So we call him that because he like to be bossy. Aya umeze gute? Wana washakaga kukubaza any business idea. I told you the idea of guhinga, ugakodesha umurima ugahinga something. Dagi singu wari dumbukije, dagi uhora uri mu gikari kandi. Sha subu kudasomye ibyo nkubwiye. Ni ibikiza ko byatambutse. Ariya boss lady wanayemo Trent man, nanjye nazibuze. Atawe ya nazo mfite, ariko nonese wankoreye iki? Ariya watubeshye tike Saturday, kandi narazibohereje sha, naratumye umuntu ngaze abarebe. Yo sha, I'm very sorry, ntago nari nzi ko ataje. Ngukunda biri popular. Wandeme Alia. The legend, what? Stop that. Hey, Saturday tukazaho iza Musanze nkagutamo. Yego, ariko sha abantu bagira confidence. Buriya nk'izi confidence zigukoresheje ibi bintu zije zite? Watuye ku Muhima kuri ADPR kwa Muzehe. Wapi, natuye Kabakene. Ngize amahirwe ndakubonye, uri umufamiliye wanjye. Dufaniki nanjye wirengagije ko nakubwiye kujya kwiga English. Ngo kwiga English nanjye ndaba narayiga ngo njye kuyikwigisha, mbabarira. Ahubwo nawe mbega English, kiba English muri iki gihugu cyacu. Alia, how can I use social media for profit? I'm not good in that, but maybe when I get
the knowledge I will share with you. Clearly would do to me for benefit you. That's something he go come on. I want to kutubwira ukuntu ugiye guteza inzu yawe. Mutegereze nzayiteza bashuru. Kandi mwaravuze ngo si yanjye, urumva nateza ibintu bitari byanjye. Nitwa Isimbi ndagukunda. Isimbi bazina nanjye ndagukunze. Ariya ndagukunda rata, uri yubaha, nibyo ngukundira, dukunda guhurira ahantu henshi mbona wiyubaha courage yigurato. You are so beautiful, my big sister. Like you keep it up. Thank you. Ni wowe mbwiye ngo uzajye kwiga English ugeze kure. Man, ariko muransetsa yo English yanyu ma muri kwirirwa muri kunsindagira ndababwiye ngo nta English mvuga. Cyo English byanyu mwabigize ibi English wagira ngo ni by'umuntu arye yagiye kuryama cyangwa akarabiya byutse. Ye, ku English ngo ni wowe narimbwiye. Twigeze tuvugana ukumva nta English mvuga. Cyangwa ubona abantu bose ndi kuganira nabo ukumva bavuga ikinyarwanda se. Patrick from Kanombe ndagukunda Sheri. Okay. Ufite imyaka ingahe? Niba atari ibanga, thank you. Imyaka sinayibwirwa n'iki ko batambyaye impari. Ntago bambyaye impari. Ni mama wari uhari n'abantu banganaga cyangwa bari baravutse icyo gihe. Nge nari ndaka bebe. Ubu ngubu urumva nabimenya gute? Uvuga urugogwe rwinshi uzagabanye. This guy ngo nzajye kwiga icyongereza ngo mvuga urugogwe rwinshi ngo nzagabanye. Bro, ndi umugogwe kazi. I have to speak uko ngomba kuvuga. Uri kumva? And I'm very proud na soni. Urugogwe uzarugabanye. Ni igisebo se kuvuga urugogwe. Wowe se uri kumbaza ngo mfite abana bangahe ushaka kugira ngo wishyuriremo bangahe ishuri? Ngo ariya kuri umugogwe kazi ndakwemera yego rato. Abagogwe oye. Mukomeza utere imbere rato. Guys, rero nari ndi kubasuhuzaho mugire ijoro ryiza. Kumbe I'm here learning Kinyarwanda. Urakabyara urumugogwe kazi urakabyara reka iyo ndega kuntu uvuze ikintu cy'igitutsi ngiye nabonye ntukana ibintu by'utwo tu ngo ngiye na jokes twari tuberanye ariko ushaka abanyarwanda mufite akawajo kabisa yewe simbizi ikibazo mufite kabisa ntacyo kubera afite abana batatu man this guy boss man, I'm blocking you. Bro. Why are you following my life more than I follow my life? Hey. Chaze niba ari irari ry'amafaranga. Basomye mu niba ari ubu. Niba ari urukundo mukunze alia. Sinzi abantu turi kwandika comment dushyiraho ubwenge this way. Sibyo. Twongere twagiye ngaho ko murwanye byagenze biti iki kibate akawajo ntutambwira hi the train how are you Maria mana yanjye ndagukunda cyakoze reka mbabwize ukuri tuno tuntu tw'udukundo muri kunyandikira muri iyi comment muri gutuma numva ngiye kuba nk'umwadolesante nusubiza umwana wanyeherara akazi yagoko siko ndi kubona n'ikinyarwanda gitangiye kunanira none sinabasezera Patrick strong voice unacheka nini weye nyamanza alianje numva nakwigiraho byinshi nanjye nakwigiraho byinshi buri muntu wese rega buriya afite ikintu yakigisha mugenzi we rero ntago bitangaje kuba ufite ikintu wanyigiraho nk'ukuntu nanjye buriya gihari nta muntu ugiye buri icyo yigisha mugenzi we twese tuba dufite utuntu tugiye turushanya
wowe niwe wanjye my crush ariko mana ndasuhuza abantu bose mbereye crush wabo ngaho mushyire mu dutima mbarebe ndebe ko byavamo twiyereke aliya uzantemo ubu ndagukunda mana gusa ni ukuri ndishimye kuba nakumvise ijwi ryawe ariko umenya mvuga n'ibyo icyo gishareba reba ufite muvi nshyashya wapi ntayo